Ishaza Comedy, tugaruka buri gihe. Inseko si ni ubuhanga buri kwezi. Umuntu ujya hose koko. Ya jiji, ya jiji. Wowe kuba heza kumugeje imwa. Papa, ndashonje. Ahubwo si musafuriya nta kintu waba yashizemo ra? Masafuriya siyobeye ko wagiye kumugeza umaze kubihirigita. Ariko pa, Ye, none ubwo ibiryo twasize nijoro none wabiriye byose? Si wavuye ahangaha umaze kubirya. Ko usigaye wararindaga iyamwa. Hano usigaye ufite ikibazo mu mutwe. Ikibazo cyo mu mutwe gute se buriya? Ahubwo wagira wowe wanararwaye, ahubwo ngiye no kuguhandura amavunja. Oya si. Papa, kandeba urushinge ahubwo. We koko. Ngaha nawe. Ariko buriya reba papa, igihe tumaranye, reba amaze kuzuza imyaka 15 utarakuramo izo nkweto zawe. Ese wangegera we. Wararendagiye wowe. Ubu ngubu ndangura ajya ku muhanda ukajya kugura ibijumba mwa. Ubonye kungirira impuhwe yo ngiye Ajya kugura kuguhandura. ibijumba. Ahubwo umva nkubwire. Wa mugore hariya ku muhanda wamenyeye ko yatanditse imyumbati. Yewe. None se ubundi bwo? Oya. Garuka, garuka. Uburetse mwa, uburetse njya kuzana bya biryo. Izi nkweto zawe ngiye ntabwo Njya kuzana bya biryo. Ntabwo nakomeza kurara ku buriri ngewe nawe uri gukomeza kuntuke. Papa, garuka. Uburetse mwa, uburetse. Uburetse ndahita ngaruka. Ntabwo ngiye nakomeza kubana nawe ku buriri ngewe uri kuntukira. Ariko ubundi kumbandura ni itegeko, wo kumbandura ni itegeko. Atari itegeko se mudugudu akunda kuvuga ngo iki? Kandi bya mudugudu azamenya ko mu nkweto zanjye harimo amavunja, ko nawe wagura shenge ibyawe. None ngewe nzakomeza kubana nawe mu buriri uri gukuramo amasogisi uri kuntukira? Umva nkubwire ahubwo. Ugiye kugenda kwa Tereza. Ubwira guhereze ibiro 2 by'inyama. Uyu munsi turarya inyama. Pa, kuva wavuka umuheruka kurya inyama cyane kugira ngo unambwire ngo ngiye tujye gufata ibiro 2 by'inyama, ko nzi ko dukunda gufata inusu, tugiye gufata ibiro 2 by'inyama? Oya, Oya. uyu munsi murarya ibiro 2. Ariko Ayakuramo. Ariko nawe ugire gahoro, nawe ugire gahoro. Pa, ni jye wararanaga nawe ku buriri cyangwa? Ayiwe bana we. Papa, ariko wagabanye. Nibyo nakubwira ngo ngiye gukomeza kubana nawe ku ariko haguru. Haguruka vuba vuba, so wagutse nawe. Si umuntu azaza nawe gukomeza kubana nawe uri mu rugo cy'urugo. Ngenda nzakomeza kubana nawe uri umunyamwanda gutya. Wasize nka koza wone. Baraguhandura babutamasha bakoze. Njye ntabwo nakomeza. Se wagabanyije ubugoryi. Ndakoza. Manzi tuze tukoza. Hey, komeza, komeza wigire gutya. None njye nakomeza kubana nawe urwaye bino bintu bino bivunja byose bingana gutya. Komeza wigwishe, ariko ndanaguhanura. Ngiye kugenda abana nawe ngiye uri ku Ese wakifashe neza uri mu biki? Papa ariko ari urakomeza kunyondoreza imyenda ukazayimesa. Wafashe neza wowe. Waretse Uri kurushya. gushita cyane, uri gushita Ese cyane. Narimo nari nashyiraho n'urushinge uri kwirirwa urarira. Ndaguhereza 200, ndaguha 200. Ese wakifashe neza uri muri. Ayiwa, ubu mudugudu, mudugudu we, ayiwe we. Wow, wow, wow. Ayiwe. Waretse umuntu akamaza guhangana. Ayiwe, ayiwe, bamfashe ku ngufu, ayiwe. Nta muntu wigeze yiyahura iwanyu bariyahura. Ah, ah. Mwanyice, n'ubundi warahiye ngo uzanyica. Ariko se Nica, nica, ubundi waravuze ngo Papa, uzanyica. wagabanyije ubu. Intambara zo muri Shikamu narazirokotse, uru rworo ruhagije. Hey. Nyica, nyica. Aya mavunja yawe n'ubundi uretse si asigaye gatoya ariko. Ese Ayiwe, n'ubundi waravuze ngo uzanyica we. Ubu ayiwe we, munabare, munabare, ayiwe. Papa nari Umwana nitari yaranyishe we. Hey, komeza, komeza. Umwana nitari yaranyishe, ayiwe. Ariko shaka kubana n'umunyamwanda nguyu. Kubana n'umunyamwanda nguyu. Nta muntu wigeze yiyahura iwanyu bariyahura. Ariko nibyo uri kwigira. Kaze turebe n'ako kaguru. Ngiye gukomeza kubana n'umupapa jewe amafunca agaramura. Ariko wagiye uragendana n'iterambere koko. Siki ibintu ugenda ari nzi ko dukomeze kubana uko aya mafunca agana gutya koko. Ryabitare n'ubundi munyice, ayiwe, ryabitare munyice, ayiwe, ayiwe, aranyishe mana we, ayiwe, nushaka unyice, ayiwe, basitanira urwagwa n'inywere mana we. Abaturanyi bo gukora agasa bose mu gihugu cyose babashira mu kirenge cyawe. Rebera mu kw'Imana. Ayiwe. Ese kukoza niba uri gutaka ubwo ndaragukoza n'urushinge uri mu biki? Ese wakabayishinga koza wowe uri mu biki? Kandi ariko urihandura. Niho behereye hano ariko ndahita nkureka. Ayiwe. Ayiwe, n'ubundi waravuze ngo ushaka uzanyica, ayiwe. Ayiga data we, mise mu rupfu, ayiwe, mise mu rupfu we. Ariko si papa kangubaze. Kangubaze wowe. Uri kumwe na mugore wawe? Iwacu nta muntu wigeze yiyahura. Buriya yigeze kugwandura nawe yigeze gukotora ko ufite amavunja. Shamere nawe yari yararenganye pe. Ese warajya ugabanya ubu. Oya, oya, urupfu ndarutinya, oya, oya. Gabanya ubugoyi cyangwa iki? Songeye gusoza. Ayiwe we, ndabateye yagivuyemo noneho mana we. Ayiwe mana we. Aho bihereye aha. Ivuyemo, ndabateye ivuyemo mana we. Eish. Akira, akira. Akira ngo atasawa. Ariko igihe nzakomeza kubana nawe kandi njye ngafata geto yanjye nkiberamo. Ayiwe mana we, ndakugurira indege. Indege se njye njyaga indege. Uri kubona njye ndi umwana wo kujya indege. Ako sisi inkweto zanjye ndi kukwambika n'ubundi. Aho ya ugiye kujya urambara zino zanjye. Oya akira kugira utongera kugurisha ayo mafunja gawe. Ugiye kujya urambara zino nkweto zanjye. Akira. Fata.